imana ishimwe imana ishimwe imana ishimwe iduhaye igitondo cy'umugisha muri kumwe n'umuvandimwe wanyu mbanza buritonesite tugize umwishyu wo kugira ngo dusome tuganire ijambo ry'imana muri bino bihe bya gahunda ya guma mu rugo ariko ntabwo ijwi ry'imana cyangwa ijambo ry'imana ryo ryagumye mu rugo ahubwo rero cyakomeza hirya no hino ku isi dusomereho mu gitabo cy'itangiriro turasoma mu gice cyabo cya makumyabiri n'umunani dusome ku murongo waho ni uwa makumyabiri itangiriro ibice makumya n'umunani dusome ku murongo wa makumyabiri yakobo ahiga ahibwa ati imana ni nanjye ikandindira muri uru rugendo ngenda ikampa ibyo kurya n'ibyo kwambara nkazagaruka kwa data amahoro uwite azaba imana yanjye niribwe nshinze nk'inkingi izaba inzu y'imana kandi ku byo uzajya umpa byose sinzajya mbura mburakugwa kimwe mu icumi imana ishimwe kandi imana ihabwa icyubahiro ni amagambo ngira ngo tuganire muri iki gitondo yo guhiga umuhigo imana yacu nidufashe ni kenshi abantu bagera mu ngorane n'ibyago n'ibikomeye bagahigira imana umuhigo dusomye hano rero yakobwa yari afashe urugendo agenda yageze mu nzira agira icyifuzo cyiza ahiga umuhigo abwira imana avuga ati mana nkizi umuhigo nubana nanjye ukandinda mu rugendo ngiye gukora kandi ukazangarura amahoro aravuga uzaba imana yanjye kandi ashinga rye ry’umuhamya aravangwa ahangaha kandi nzahubaka inzu y'imana yanjye kandi ku byo uzajya umpa byose nzajya ntanga kimwe mu icumi cy'ibyo umpaye imana ishimwe ndikubwira ngo iki gitondo cyiza cy'umugisha tuvuge ku ijambo ryo guhiga umuhigo kenshi umuntu akunda guhiga umuhigo iyo ari mu bihe bitandukanye akeneye imbaraga z'imana akeneye gutabarwa n'imana none agahiga umuhigo akavuga mana ngiye gukora ikizame cya leta nuramuku mpaye dipolome mana nzakora iki niki mana ngiye gushaka akazi ugahiga umuhigo utimana ntungirire neza nkabona mbonye akazi mana nzakora iki niki ubwo ni uburyo butandukanye abantu bahiga imihigo hari igihe natwe urubyiruko abasore n'abakobwa twajyaga duhiga imihigo tukiri abasore nkabona mana ntungire neza ukanyubakira urugo nzagushima kandi nzakora ibi n'ibi niyo mpamvu yakobo nawe ngo yahize umuhigo abwira imana ngo nibana nawe ikamurinda mu rugendo yari agiye gukora ndi kugira ngo natwe tuganire kuri aya magambo tugize umurishaho kugira ngo tuganire ku ijambo ry'imana Umubwiriza mu bice bitanu ku murongo wa gatatu yavuze ngo nuhigira imana umuhigo ntugatinde kuwuhigura umurongo wa kane wa ngo guhiga umuhigo ntuwuhigure bitwa no kutawuhiga imana idufashe dusubiye inyuma gato tuzi ko mu bihe bitandukanye igihugu cyacu cyanyuze mu mateka atandukanye cyangwa n'ibihugu bitandukanye byo ku isi byagiye bigira amateka atandukanye mu ntambara mu bibazo bikomeye abantu bagahiga imihigo mana nundi nda muri iyi ntambara mana nka burundu undukoye ukandinda mana nzagukorera nzagusenga nzatanga kimwe mu icumi nzatanga ituro ibyo ni ibintu abantu bagiye bahiga amana nundi nzafasha abatishoboye ariko ikintu kibabaje kandi kibabaje imana ni uko abantu bahiga imihigo bakabwira imana bari mu bikomeye ariko imana yamara kubakiza imana yamara akuna muri imana yamara gusubiza kwifuza kwabo rimwe na rimwe ugasanga abo bantu ibyo bahigiye imana ntabwo babasha kubihiga kero kibabaje imana kandi ijambo rivuga ngo nuhiga umuhigo ntugatinde kuhigura hari benshi bagiye bahiga imihigo bari mu bikomeye bageze ku iseta bagiye kubyara mana numpa kuzabyara amahoro nzagukorera imana ikabikora ariko si uyu munsi wa none imana ntabwo iri kwicuza impamvu ibyo wavuze utabikoze tukirango ngo igitondo cyiza cy'umugisha twongere twibuke imihigo twahigiye imana ibuka ibyo wabwiye imana mana numfasha imana ni imbonu nyubakinzi uyangiimana nzagukorera nzagushimaimana n'uwo mukumuhaye urubyaro nzagukorera ibyo byose twagiye tubibwira Imana imanaimana n'uwo mukumuhaye akazi keza nzagukorera nzagukoreraimana n'uwo mukumuhaye ibyo kurya n'ibyo kwambara nzagukorera ibyo abantu benshi bagiye babibwira imana ariko reka mbabwire iki gitondo imana yacu umwuka w'imana wabajwe n'abantu bagiye bahigira imana imihigo ariko ntibabashe kuyihigura abantu iyo bavuye mu bikomeye kenshi bahita bibagira ibyo bagiye bavugana n'imana kugira ngo iki gitondo cyiza cy'umugisha imana yaduhaye twongere twibuke ijambo ritubwiye ngo guhiga umuhigo ntuhigure birutwa no kutawuhiga imana yacu nidufashe kandi imana itugire neza benshi bajya bavuga ngo mana nungirira neza nkabona izi ntambara n'ibyago bihagaze nzajya mboneka mu nzu yawe nzajya nza muri niba ture imana idufashe nzashyigikira umurimo wawe nzashyigikire abakozi bawe ibyo byose abantu bagiye babivuga ariko ikintu kibabaje imana abantu bamaze kwibagirwaho imana yabakuye abantu bamaze kwibagirwa iby'Imana yabakoreye n'imihigo bahize ntabwo bashaka kuyihinga Figura... Ni kujya ngo uyu mwanya dutekereze natwe muri bino bihe turimo abantu bishe mu mazu abantu bakangaranye mpande tugirire neza isi yose icitse ururondogoro uba ahantu turi bivuga ngo mpande ni uturokora mpande ni n'udusubiza ku kazi mpande n’udusubiza mu mirimo ya buri munsi mpande n’udusubiza ku mashuri mpande insengero ntizifungurwa tukajya gusenga mpande tuzagukorera ubu hari byinshi abantu bari kuvuga mu mitima yabo hari n'abagerageje kubyandika twavuga ngo mpande nzakora ibi kubera abantu bageze mu bikomeye ariko ikintu kibabaje abantu bagakunda gutakira imana ari uko bageze mu bikomeye ariko amahoro yaboneka bakabyibagirwa nasomye ijambo numva rirankomereye ni mbwira ngo nzagukina kumubyimba ibyo watinyaga bikugezeho imana idufashe kandi imana itugiriye neza hari igihe kigera rero rimwe na rimwe kuko abantu bakomeje gukerensa imana abantu bagahiga imihigo ntibayihigure ijambo ryambwiye nasomye mu icyo gihe kizagira ngo nanjye nzabakina ku mubyimba ibyo batinyaga bibagezeho icyampa imana ikadufasha imana ni inyembabazi imana ntigukine ku mubyimba imana nanjye ntikine ku mubyimba ariko ubikomeye bije ugasanga umuntu ashaka imana mu bikomeye ariko amahoro yagaruka ukabona umuntu ntabwo ashaka gushaka imana kugira ngo dusebwe imana twinginge imana imana ibarengere muhiga umuhigo muhigure kandi imana yacu ntihinduka iyo afite yahize umuhigo imana imugirira neza arabanga ukizasohoka mu rugo rwe azagitanga habanza gusohoka umwana w'ikinege yari afite yemera kumutanga yakoze ikintu gikomeye cy'ubutwari kugira ngo gitondo rero we wahize imihigo ntuyihigure ongera wibuke imihigo wahize uyihigure kandi n'ubu niba uri guhiga imihigo niba yatubwiye ngo guhiga umuhigo ntuhigure bitwa no kutawuhiga kandi ngo nuhiga umuhigo uzihute kuwuhigura kuko iyo utawuhiguye bitanezeza imana reka dusenge imana ariko ujye uhigwa umuhigo ubashe kuwuhigura kuko n'ibitaba bityo nawe imana izagukina ku mubyimba ibyo watinyaga bikugezeho imana ibagire neza mu izina rya yesu imana data si umwami wacu Yesu ukurisito ijambo rya ngo guhiga umuhigo ntuwuhigura bitwa no kutawuhiga abantu benshi bagiye bataka abantu benshi bagiye bavuze induru bavuga ngo mwana n'uturokora tuzagukorera ariko imana yarabikoze ariko ibabajwe nuko abantu bahize imigo ntibayihigure kandi igihe kirageza abantu bongera guhiga indi mihigo n'iya mbere batarahiguye ariko ndi kugira ngo mwame Imana twambike imbaraga udukore ku maso utubabarire tubabare ubupfu n'ubupfapfa bwatubonetsemo tubabare gukiranirwa kwatubonetsemo ahubwo Mwami Imana uherereye uyu munsi wa none twongere dutekereze ibyo twahize twongere duhigure imana yacu wenda hari imana yacu yakwigaruka tugirira neza Urakoze turagushimiye kirisito icyubahiro kibi cyawe ni mu izina rya Yesu amen